Numva ejo bundi nakubwiye. Bambwiye ko ndi numva, ariko nisubiyeho rwose, nisubiyeho kuko nimba nasanze umupira utose nkashaka kuwugira ubukonje, nagira ngo nyine ibintu bibe sawa cyane. Akundi ubwo bwenge ubukura. Ubundi wabana n'uru rwara ukagira amahoro, wagira ngo Mbese ubundi barubyaye rutu. Wicara mu nzu wa mupira, ndasanga utarawufura urambona. Mbese ubundi mwese mugiye hehe? Urahashinzwe. Njye ntabwo mwagiye. Mugiye he? Nimba mugiye noneho nanjye ndagiye. Uru rugo se murabona nasigaramo njyenyine? Mwumva se, nimba nta n'umwe usigaye muri uru rugo. Narakubwiye ngo uri kunyumva neza. Iki? Niba batarigeze baguha uburere. Umva se, njye nimba nta n'umwe usigaye muri uru rugo nanjye ndagiye. Ndagiye rwose. Nyakubahwa kubyaye yaragusize ngo nitwe tugufitiye impuhwe. Narakubwiye we, narakubwiye ngo njye sindi so nta soni. Bro, rekana n'iyo njiji, ariko mwe twishyure. Reba ye, nimba mugiye noneho nanjye sha nanjye ndagenda, ntabwo nsigara muri uru rugo. Nshake n'ibindi bintu niba ahubwo mbijyane. Esiteri we, noneho urabizi, uzi inzozi narose? Narose inzozi iyo misatsi yawe ntayogoshe, iyo misatsi yawe nayo ntayogoshe rwose, nayicishemo Ariko imakasi. akamubaza kubyuka usakuriza abantu, nta no kuramutsa umuntu, niwo muco nyoko yagusigiye. Ubundi muramuvuga mama, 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 ubundi ntabwo bwakera mutamuvuze. Iyo tubona imico ufite ntaho ihuriye n'uko yari ateye, bagira ngo Uri kureba udukize. kuva yapfa basigaye bakurerera muri bote. Mvana iyo mituwe yawe. Uri kureba igihe rero nzabyuka uwo musatsi wawe nkawugoshesha Winsakuriza imakasi, ariko nibwo wambabara ukareka uzabyemera. kunsakuriza. Nta kibazo ako. Ntukangureho amahero. Najya mubwire inkuru nziza. Va mbere. Hariya hepfo hari umushumba wambwiye ngo rwose arakwemera byatari, ngo n'inka ya bosi yakemera akayigurisha akagutsindira. Ubundi se ntabwo byantungura kuba uziranye n'abashumba, ntabwo byantungura kuba uziranye n'abashumba. Ngegera nkawe, reba ukuntu ubusa si ubwo urara woza. Nsa, nta Ubundi kibazo, nta kibazo, ukuntu nsa ngenda ndabona nta basi kintu bitwaye. winsakuriza sibyo, mbabarira ujye kure yanjye. Nka se iyi nzobe yawe. Kunera isisima. Ndapfuye we, we mama we, nkubise urukweto we we. Njye reka nkubwize ukuri, noneho reka nkubwize ukuri. Esther chouchou, ça va morning? Ubwo ukibyuka? Naramutse neza, ariko ikintu Ikisegonda kikwipanganitse iruhande. Kiba kiri kuntera isisemi, kiri ku bigambo bikabije. Ibigambo navugaga. Uracyavuga? Wajya umenya ko uri kunyumva sha. Ubundi nakubwiye ngo Rwose usanze nari byo nari ndi kukubwira nanjye kubyuka. Abaza nukira abantu abicara iruhande njya hari. Urafata icyana cy'ipantaro bisa bityo ukaza, uzi ko iki cyana gishobora kukwanduza imbaraga se? Basi munyirukane. Nawe reka mubwire rwose umuvandimwe arusha njye rwose. Mushiki wanjye. Iryo zina uryibagirwe risimbuka. Kwiyanduza gusa. Kikanuka intoki gusa. Genda uzane n'amazi hano nkarabe intoki. Nari ndi kumugira inama nyine. Kuko narakubwiye ngo ujye uva mu bantu. Ndabona yaragumiwe, ntashaka kumushakira umugabo rwose. Aba bashumba bawe se niba ushaka kundangira. Kose sister, ubwo ko urabona urugo tuzarushobora? Tuzigendere si ubu wajya uhumeka, urahumeka ugahumeka umunuko w'umuntu unshyize ibase hejuru, si ubwo ugize ibyago ikangwa. Noneho niba biteye ukamushyira aha ngaha. Si ubwenge bwawe buba he? Mu maguru bubahe? Wambariye ukareka kunyegera koko. Aho se ubundi ko buri gihe undenganyiriza ubusa. Ubundi wowe ni uko wabaye.